ndumva twajya ku rundi ruhande. Reka tu ndabona hano kuri ruhande muri bano ba orange. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nabashimira n'urubyiruko rwose kuba mwaraduhurije hano muri Youth Connect. Nitwa Nziyonsenga Ezekiel, nkaba mfite ubumuga bwo kutumva no kutavuga. Ndashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika kubera ko twebwe abafite ubumuga mu Rwanda hari amahirwe menshi mwadushyiriyeho. Natwe tuzi ko mwamaze mu minsi yashize mu nama y'abaminisitiri mwamaze kwemeza ururimi rw'amarenga, mwabiganiriyeho mugaragaza n'izindi mbogamizi zishobora kuba dufite zituma tutagera ku makuru. Nizera ko rero nirumara kwemezwa natwe tuzashobora gutera imbere abafite ubumuga, tugatera imbere nk'ibindi byiciro byose kuko mudutekerezaho. Nkaba nizera ko nitumara kugera ku makuru tuzashobora gutera imbere nk'abandi. Turabashimira cyane ko mu minsi iri imbere ishoboka bizihutishwa nk'uko mubyifuza ko dutera imbere, ururimi rw'amarenga rukemezwa, imbogamizi yo kubona amakuru ikavaho. Icya kabiri, mu mwanya hari umwe mu basirikare waduhaye ubuhamya agaragaza ko urubyiruko rwose nta n'umwe uhejwe agomba kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu. Natwe abafite ubumuga twifuza kwibona muri iki cyiciro cy'ingabo z'igihugu. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twizeye ko muzatwakira tukagira uruhare mu iterambere ry'igihugu. Murakoze. Nibyo rwose, hari ibishoboka byose kuba byakorwa kunganira abafite ubumuga butandukanye, bizakorwa uko bishobotse kose. Hanyuma nibigana kuri uriya mwuga nk'uw'igisirikare bavugaga, mu by'ukuri abanyamwuga bose bawujyamo. Abantu bose, hari abaganga, aba engineer, aba accountants, hari byinshi rero bikorerwamo. Ntabwo hari ubwo abantu bibwira ko umwuga w'igisirikare ari ukurasa gusa no kuraswa ko ari aho bigarukira. Ntabwo ari byo, ni umwuga wubaka ahubwo birenze abarimo akarusho. Abo bafite ubwo bushobozi barabikoresha bikagira akamaro uwo mwuga, ariko ukagira akamaro birenze ku gihugu muri rusange. Ibyo avuga rero birashoboka. Murakoze cyane nyakubahwa Perezida. Ibyo mwageraho muri hamwe bingana n'icyo buri umwe yageraho mubiteranije. Ariko rero ibiteranywa bigomba kuba bihari. Mu biteranywa hagomba kuba harimo uruhare rwawe. Ntabwo wateranya iby'abandi gusa wowe ngo ubivane mu giruhande. Oya, ubwo twese twahuriye kuri icyo giteranyo mu kuvuga ngo turubaka igihugu, kandi uko twubaka igihugu turiyubaka, kuko natwe turi muri wa musanzu rusange twahurijeho, sibyo? Aba urubyiruko babanje kuvuga rero bababwiye
ibintu bimwe mwanaheraho kwiga bavuze kwiga kwiga no kumenya kumenya kugira ngo ugende usubiza kubishoboka cya kibazo cyo kuvuga ngo ariko turi abantu noneho twese nk'ibiremwa kuki bigera ku Rwanda tukaba turi inyuma kuki bigera muri Afrika tukaba turi inyuma nkuvuga ngo hari ikibazo tugomba gusubiza uruhare rwanjye rero ni uruhe What's my contribution towards the solution? Kumenya kuvuye mu ishuri mu kwiga kurafasha birafasha muri yanzira yo gushaka ibisubizo ntabwo ari cyo cyonyine ntabwo ari byonyine kuko hari n'abagira umusanzu batanga ndetse ufite akamaro bataragiye mu mashuri menshi cyangwa batararangije ayo barimo ariko iyo wize iyo wiga biguha amahirwe yo gutubura wa musanzu waba kuri wowe kwiyubaka cyangwa se ufatanije n'abandi kugira ngo igihugu gitere imbere ndetse bikuvana hahandi ariko urwo sinzi niba ibyo mvuga mu nkurikira neza ubu koko mwebwe mwabaho ukatuvuge ukamere no kugita ku muntu wakwishimira ko ubeshejweho n'ukundi akugaburira yagushimisha kuvuga ngo burakeye noneho icyo mfungura uyu munsi kirava he cyangwa ngo utegereze ngo kanaka araza kunyibuka agira icyamba murabyumva muri ka gaciro dukwiriye kuba duharanira harimo ibyo birimo nabyo va ku muntu rero jya ku gihugu